Bantu bakunda kubetinga, ubu ngubu mwashyizwe igorora. Ubu ngubu ushobora kuba wabetinga udafite interineti, telefone yose waba ufite. Icyo usabwa ni iki rero? Waba ufite telefone y'amatushe, waba ufite telefone iyo ari yo yose, mu gihe udafite interinete ushobora kuba wabetinga ku mikino ya football. Ababikoze ni abandi, ni ya kampani bita Wina. Icyo usabwa, ufata telefone yawe ugakanda *899#, ukemeza, ugakurikiza amabwiriza. Icyo gihe wabasha kubitsa amafaranga no kuyabikuza yo wariye mu kanya nk'ako guhumbya, atari ngombwa ngo kubetinga birasaba interineti. Gana Wina cyangwa se ukanda *899#, ibindi byose birikora. Tubetinge mu rugero. Aya basi, season yacu turayitangiye ku mugaragaro. Iyi ni episode ya mbere. Ngewe wumva banyita n'imirire, ni amagambo umukobwa ari gusobanura ngo icyo gihe Korea yari iyobowe n'umunyagitugu, ngo ariko akaba umuhanga mu kumenya ibijyanye n'imirire. Buriya hari abantu bazi kumenya ibijyanye n'inzoga n'amawayini n'ikibaza, n'umuntu akanywa wayini akamenya ko ari irenze n'izitarenze. Haba n'abazi kumva ibiryo rero, apana ba bantu twese dupfa kurya ibyo tubonye cyangwa se ibihiye. Kumwumva batubwira ngo uyu sekereteri cyangwa se umunyamabanga mukuru w'ibwami ngo niwe ushinzwe kujya gukora icyitwa gushaka abakobwa bazashyingira umwami, aba inshoreke ze nyine. Umwami ubundi umugore umwe rega nimwe rubanda rusanzwe mugira umugore umwe, ubundi umwami agira abagore benshi. Noneho bati twabwiye abakozi be ngo bahunge bamutekeraga ku kantu ki avuga ategeka nyine, ntago ajya asaba. Ariko uwo mukobwa mutuzi icyuma akabwira ndategetse ngo mereza icyo cyuma, kuko nyine yamenyereye gutanga itegeko. 나 갈 거니까 따라오지. Ngiye kugenda, ntunkurikire wa musazi. Uyu mukobwa ari kubona n'umugabo ameze nk'umusazi nyine. Nawe ni ukuvuga ngo uhuye n'abami ba kera uyu munsi wa none wagira ngo ni abasazi, kuko ibintu ni ubwicanyi bwabaye mu mateka nyine ya Joseon cyangwa se mu mateka ya Korea ya kera, aho abayobozi baje kwicwa benshi bakomeye, ndetse bikabaviramo guhunga benshi, ndetse bakabasanga aho bahungiye bakajya babica no bagatangira kwigumura, bakajya bagerageza kwataka ubwami. 일을 벌일 자가 있겠습니까? Nibwo bwicanyi baba bavuze nyine nka ikibazo cya hatari gihari. Mu myaka ya kera nta kamera zabagaho. Byibura uyu munsi wa none umuntu ashobora kukubwira ati ndi umuyobozi uyu n'uyu wa kera wo muri za 40, kuko wabonye ifoto ye ukaba wavuga ati koko niweho umuyobozi wa kera, ndi kubona n'isura nyizi mu mateka. Ariko kera abami ba kera bakubwiye ngo ba Rwabugiri ba kera, bande, ba Musinga, ntabwo wamenya isura yabo niyo mwahura. Niyo mpamvu umukobwa atamamenye niyo yaba yarabize mu mateka, niyo yaba ari ibikoresho by'umwami. Ubyibuke yaramureba. 미쳤네. Uzi ko uri umusazi? 공부하다가 놀았어. Kubera kwiga amateka cyane no kuyakunda byakugize nk'umusazi. Sasa uyu mukobwa ari kubona uno musore ari nk'aba bantu bakunda amateka, bize amateka, bakageraho bakamera nk'ayo mateka. 얼어 죽을 후사 타령이냐고요. 그냥 Urwo ni urwitwazo umwami kuvuga ngo kuryamana n'abagore benshi n'abakobwa benshi, gushaka abagore benshi, ngo ni ukugira ngo ashake abazamusimbura, ariko ni uburyo bw'uburaya. Umwami aba ari indaya, yarasajijwe n'abakobwa, akitwaza ko ari umwami ngo akuze. Na mbere nimbona telefone yanjye ndamenya icyo gukora. Buriya kugira ngo umenye telefone agaciro isigaye ifite, telefone nibwo butabazi bwonyine umuntu aba afite. Uri ufite telefone na interineti, aho waba uri hose ku isi wahava, wahamagara, watabaza. Uyu nawe atangiye kuvuga ati ibi bintu reka ndeke kubyishyiramo, reka nshake. Uno mwami azi kwanariza ibiryo. Mu mateka ya Korea bavuga ko umuntu wayoboye Joseon, ubwo bwami, muri iyi myaka ari we w'uyu musore turi kubona, ngo yari umuhanga mu kumenya ibintu bijyanye n'imirire, agakunda ibiryo bitetse neza, ndetse ngo akaba n'umunyagitugu. Nibyo bintu yari azwiho. Umva uko araje wa muntu wagiye umukubita inkonji, wamukubise imigeri ku kibuno, wamututse, wamwise umusazi. Ubundi umwami no kumureba nabi umusebeje barakwica. Umwami yahise avuga ati hari umugambanyi w'igihugu. Byonyine kwitwa umwanzi w'igihugu, umugambanyi w'igihugu, ngo uwo mugambanyi w'igihugu.